Natangiye nkindi mu ntazi ega mukarara mama karebejuru nk'ibyiyoni bishaka gufata ibisigo. Reka nge nibarize imbwa y'ibyanwa muri The Ben. Niko wambagwe. Pamela mwahuye mutaziranye. Mwahuye utamuzi. Tete vide ni kukuntu byimbye mibibyi gusa. Tete vide mu mutwe. Reka mbaze ibyo bigweje abindi bigenze byawe bidafite abagore. Niko mwambagwe. Kwikinisha bigiye gutuma ubwonko bwanyu buhindukira musigaye mumurumugira umeze nk'abantu b'abakongomani banywa bakora tubafashe Kigali mwambwa mwe mwamashyano nasanze nkundu umuntu ntazi nasanze nkundu umuntu ntamenye kamenywe nimva kavuna umuheto nsanze nkundu umuntu utamenye utamenye ute se mwabigweja mwe nimwe bigweja bavuze mureke mbabwire mwabantu mwe buriya hari ikintu utazi ugomba kumenya wasuzugura so wasuzugura nyoko wasuzugura inshuti wasuzugura umwarimu ariko hari ikosa utakora imana itakwihanganira ushobora guhindura imigambi cyangwa ukavuguruza so ukavuguruza nyoko mushiki ukamuvuguruza mama ukamuvuguruza umwarimu ukamuvuguruza ariko hari ikintu imana itakwemerera mu bwiza ikintu cyo gushaka kuvuguruza ibyo imana yashyizeho ntibishoboka imana yaremye ibitsina byombi ishyiraho ko igiye kurema buri kintu cyose ikakiremana ikigore n'ikigabo nimba wifata ukavuga ngo ntushaka gushaka umugore uru mu rw'urugabo rw'ibyanwa ngo urushaka umugabo mugenzi warwo wambwawe imana sha yaguhaye butamwa wiyongereraho ngenda wambesirewe niko niko we niko mwabyo ntazimwe mwabi mwabibura buryo mwe iyi si yacu nziza birangiye muyigize isi bivume yago ngo yarabavuze munangije buriya iyo umuntu ateye ikibuye mu gihuru ikibwejaguye n'ikibukomye yago rivugira kiba kirabwejaguye urutwa n'umusumari n'uwabafata akabanshyirira ahantu hamwe nabarimbuza bombe umva nabatama inzuki zikabarya nabatama ibisimba bikabahekenya kuko ndavanga mwabatinganye mwe muri ibigoryi muri n'ibivume mana isi imana yatwihereye nziza birangiye muyigize igitobero mwe murutwa n'ihene murutwa n'amafuku murutwa n'inkende kuko nta keza kandi muri ibivume Rocky na timu yiwe ngomba gusanga imbabazi yago aya marike ne muri mfura yago none n'uzajya mwita Kadafi umuhungu wanjye sha Kadafi nawe azasaba imbabazi uribuka amagambo yakoresheje abwira avuga kuri yago aya hese ano hari umunsi wabuze ngo yavuyeyo ngakuruza iki ngo akabuno niba ari akabuno ukavuye ngo itemagwe ni kazasubirayo ngo akuruza akabuno ngo azasubira ibyo bintu wakaguye kubibwira mugenzi wawe ndemontara ese iryo jambo urivuga ushingiye kuki uriya muntu arufite amatara meza ibaze oya ibaze kubwira umuntu ngo yavuye iwabo akuruza akabuno azasubira none wambwira ngo azasubira kubuza inda ibyo bintu ni ubugome mani n'amagambo mabi tudakwiye gukoresha Rocky we ubona se yarahemukiye yago ese kari timu ntiwamenye